abarwayi babiri bo mu mutwe, umwe w'umugore n'undi w'umugabo, baraganiriye bishyira kera bibaza niba koko barasaze nk'uko abantu bajya babivuga. Umugore ati ariko ko abantu bavuga ko twasaze ubwo ko nibyo. Umugabo abwira umugore ati tujye mu mazi maze dusimbuke twijugunyemo. Nk'uko byakavuzwe baragenda baba ari gatatu, hanyuma bageze aho gusimbukira umugore asimbuka wenyine, umugabo asigara ahagaze. Arangije aravuga ati yawe yawe yawe, twasara twasara dusara turi abagabo.